Iyi ni ingando online muteze amatwi. Mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye aribwo bwa mbere, namwe musanzwe mudukurikira mwarakoze subscribe, namwe mutarayikora ariko mukaba mukunda ibiganiro tubagezaho. Kuri iyi channel tubagezaho ubusobanuro bw'inzozi zitandukanye n'ibindi byegeranyo bigaruka ku buzima n'ikoranabuhanga. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku busobanuro bw'inzozi zifitanye isano no kurota amagi mu buryo butandukanye. Gusa uramutse hari ubusobanuro utari buze kumva muri iki kiganiro, waza kutwandikira unyuze mu mwanya wagenewe comment cyangwa ukabinyuza kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online. Ibitekerezo byawe tuzabisoma kandi tugusubize. Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Ingando Online, hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Mu gusobanura ikiganiro cyacu, reka duhere ku busobanuro bwo kurota ubona amagi. Kurota ubona amagi ahantu runaka nko mu cyare, yaba y'inyoni cyangwa y'ikindi kintu kiguruka nk'amagi y'igisiga cyangwa inkoko, ni ikimenyetso cy'uburumbuke. Ubu burumbuke bushobora kuba ukwiyongera k'umusaruro w'ibintu ukora, kwiyongera kw'amafaranga, kunguka inshuti nshya, kwiyongera kw'ibyago bituruka mu bintu bibi umuntu ashobora kuba akora mu buryo bw'ibanga, cyangwa kurota ubona amagi bikaba byasobanura ivuka ry'ibintu bishya umuntu yakwita nka innovation mu ndimi z'amahanga. Uretse kurota ubona amagi, ushobora nanone kurota ubona urimo kuyarya. Kurota ubona urimo kurya amagi ni ikimenyetso kigaragaza kwemera inshingano. Twese ntabwo dufite umutima wo kwemera inshingano ku rugero bungana. Hari abantu bagorwa no kumva ko hari inshingano runaka bagiye guhabwa cyangwa inshingano runaka bisanze bagomba gukora, cyane cyane inshingano usanga zizagusaba kugira ibyo wigomwa byari bigufitiye akamaro uyu munsi kugira ngo ubashe gusohoza izo nshingano zawe. Nk'urugero, ushobora kuba ukodesha inzu ariko bitewe n'uko nyirayo atajya gusaba kumwishyura, igihe ubonye amafaranga ugahitamo kumva ko amafaranga wakamwishyuye wayaguramo inkweto, imyambaro, kuguriramo inshuti zawe n'ibindi bitandukanye bidafite aho bihuriye no kwishyura nyir'inzu. Mu gihe bimeze bitya, inshuro nyinshi umuntu wirengagiza cyangwa ugiye kwirengagiza inshingano ze ashobora kurota abona arimo kurya amagi. Ayo magi ashobora kubona agiye kuyarya ari mabisi cyangwa ahiye. Reka noneho turebere hamwe ubusobanuro bwo kubona amagi arimo kwituraga. Kubona amagi arimo kwituraga ni ikimenyetso gisobanura ko uzi neza kandi ukora cyangwa wuzuza inshingano zawe. Ku rundi ruhande, kubona amagi arimo kwituraga ni ikimenyetso kigaragaza ko urimo usatira kugera ku ntego wari warihaye ko uzageraho mu gihe runaka, cyangwa bikaba ikimenyetso kikwibutsa ko ntacyo urimo gukora cyangwa urimo kwirengagiza kugira icyo ukora kugira ngo ugere ku ntego zawe. Dufashe nk'urugero, ushobora kuba hari igihe wihaye ko nikigera byanga byakunda uzashaka ukubaka urugo. Ushobora rero kurota ubona amagi arimo kwituraga nk'ikimenyetso cy'uko igihe cyo gushaka cyegereje, cyangwa bikaba ikimenyetso kikubwira ko ntacyo urimo gukora kugira ngo cya gihe wiyemeje kizagere ufite aho uhagaze mu birebana na ya ntego wari warihaye. Uretse kurota ubona amagi arimo kwituraga, ushobora no kurota noneho ubona amagi yamenetse. Kurota ubona amagi yamenetse cyangwa amagi yajanjaguritse ni ikimenyetso kigaragaza ko uri cyangwa ugiye kwinjira mu buzima butakoroheye, mu buryo bushobora kuba bwabangamira umuntu mu buryo bufatika cyangwa mu buryo bw'ibitekerezo. Urugero, niba hari umuntu mwakundanaga ariko akaza gupfa, hari igihe mu gihe gisatira umunsi yapfiriyeho ushobora kubona amagi yamenetse ukayabona mu nzozi. Ariko ashobora no kuba wahoze ari umukunzi wawe, ariko iminsi isatira iyo mwatandukaniyemo ukaba warota amagi yamenetse cyangwa amagi yangiritse. Ibi biragaruka ku kuba kubona amagi yamenetse
bishobora kuba bifite ubusobanuro bwo kutamererwa neza mu buryo bujyanye n'ibitekerezo. Ariko ushobora kurota amagi yamenetse nk'ikimenyetso cyo guhura n'igihombo ku bintu bifatika nko gutakaza amafaranga, guhomba mu bucuruzi n'ibindi bintu bitandukanye. Reka dukomereze ku kurota ubona amagi manini ku buryo budasanzwe ari mu cyari cyangwa ahantu runaka. Iyo urose ubona amagi manini cyane ari mu cyari ntabwo ari ikimenyetso cyiza. Inzozi nk'izi ziba zisobanura kubona inyungu z'amafaranga aturutse ahantu hashobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga. Aha twavuga nko kubona amafaranga aturutse mu bucuruzi bw'ibiyobyabwenge, ubwicanyi, ubucuruzi bw'abantu cyangwa amafaranga ya ruswa. Nanone ushobora kurota izi nzozi atari amafaranga ugiye kubona, ahubwo bikaba ari ikimenyetso kikwereka ko utitonze ngo wigenzure neza wakwisanga wabaye umufatanyabikorwa mu bintu bishobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga mu buryo utazi. Aha twavuga nko kuba wahisha ibintu abandi bantu bibye maze akaba aribo babifatana kandi nta ruhare wagize mu kubyiba. Iyi ni ingando online mukomeje gukurikira. Niba udukurikiye utarakora subscribe, aka niko kanya keza ko kuyikora. Nuyikora uze kwibuka gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubona ubutumwa bugufi bukumenyesha ko hari ibiganiro bishya turangije kugutegurira. Uretse kuba mwadusanga hano kuri YouTube, mushobora no kudusanga ku rukuta rwacu rwa Facebook maze mukaduha ibitekerezo. Reka noneho turebere hamwe ubusobanuro bwo kurota ubona amagi, ariko ayo magi akaba afite amabara atandukanye. Iyo urose ubona amagi afite amabara atandukanye nuko yakabaye asa, aba ari ikimenyetso cyo kwisuzuma no kwigana ubushishozi ikintu runaka mbere yo kugikora cyangwa kukijyamo. Dufashe nk'urugero, hari igihe ushobora kubona urose inkoko yateye igi ry'umutuku cyangwa yateye igi risa umukara, kandi mu buzima busanzwe inkoko itagitera amagi asa umukara. Iyo warose bene izi nzozi rero aba ari ikimenyetso cyo gusuzuma ibintu cyangwa ubuzima ubayemo cyangwa ibintu ushaka kujyamo kugira ngo urebe ukuri kwabyo, hato utazisanga wakoze ibintu utakabaye ukora. Nk'urugero, umuntu aramutse afashe icyemezo cyo kwaka inguzanyo muri banki kugira ngo agure imodoka yo gutemberamo, ashobora kuba yarota abona amagi afite amabara atandukanye nk'ikimenyetso kimusaba kubanza gushishoza ngo amenye neza niba afite ubushobozi bwo kuzishyura iyo nguzanyo agiye gufata yo kugura imodoka yo kugendamo gusa. Iki kiganiro reka tugikomereze ku kurota ubona amagi ari mu mazi. Iyo urose ubona amagi ari mu mazi ariko atari nko mu ibase cyangwa mu kindi gikoresho wayatekamo nk'isafuriya, ahubwo ukayabona ari mu mugezi ushoka cyangwa mu mazi menshi, inzozi nk'izi ntabwo zifite ubusobanuro bwiza. Izi nzozi aba ari ikimenyetso kigaragaza amarangamutima mabi, kwitakariza icyizere, kwiheba, agahinda gakabije cyangwa kwifuriza urupfu. Umuntu uri mu bihe bimukomereye by'uburwayi bukomeye, ubukene bukabije, inyota yo kugera ku butunzi binyuze mu nzira mbi zose zishoboka, ashobora kurota abona amagi ari mu mugezi ushoka cyangwa ari mu mazi menshi. Inzozi nk'izi akenshi ziba zirimo zigaragaza ko umuntu arimo kugenda atakaza urufatiro rw'umutima wa kimuntu. Mu gusoza iki kiganiro, reka tuvuge ku kurota ubona ufite igi mu kiganza. Twese tuzi ko igi riri mu bintu byoroshye kandi byoroshye kumeneka, ariko hari uburyo ushobora kumenamo igi bisabye gukoresha imbaraga kandi ukumva koko ko wazikoresheje. Ubwo buryo ni ugufata igi urihagaritse maze ukarikanda ukoresheje intoki ebyiri, rumwe rufashe mu ntango urundi rugafata ku mutwe w'igi. Uramutse ushaka kumena igi muri ubu buryo, byagusaba kumva ko hari imbaraga utatekerezaga ko wagakoresheje kugira ngo urimene. Nubishobora uzabigerageze. Niyo mpamvu kurota ubona ufite igi mu kiganza ari ikimenyetso cyo gutinyuka
n'ikimenyetso cy'ubushishozi n'imbaraga utakekaga ko waba ufite. Bikaba bisaba rero ko witinyuka ukagira icyo ukora, ukagaragaza icyo ushoboye mu buryo bw'ibikorwa. Iyi ni ingando umunani mwari muteze amatwi. Uramutse hari igitekerezo ufite ushaka kutugezaho, cyangwa inzozi ushaka ko tugusobanurira, cyangwa inzozi utumvishe muri iki kiganiro cy'uyu munsi, watwandikira ubinyujije mu mwanya wagenewe komenti, cyangwa ukatwandikira unyuze kuri paji yacu ya Facebook yitwa Ingando Online. Ibitekerezo byanyu tuzabisoma kandi tubasubize. Mwakoze kudukurikira, naho ubutaha.